Ariko se mada, ibirayi weho, reka mbanze mfate agacupa ndaje. Ariko nagira vuba nta kibazo. Nyaruka. Ari agakobwa se ndeba kaje muri karitsiye ni akahe? Iwe ariko noneho rimoni, noneho ndagowe, uriya mukobwa ntabwo yancika. Yo baby, imeze bite se? Meze neza. Muri karitsiye baranzi. Wowe? Wowe se bakwitana? Aha, njyewe banyita Epifani. Epifani? Mm. Akazina keza. Nawe Akazina keza. keza. Ndi icyamamare ino baranzi. None se ugiye se? Ugiye ku muhanda gatoya. None se niki niki waretse se tukaba tuganira hano ureba ibintu nyine, waretse nyine tukaba tuganira? Nawe wasi. Ntari wasi, ah baby rwose, nicyo mbakundira erega, nicyo mbakundira. None se Epifani, mu rugo ni hehe se? Rwose nambaye ibi bintu by'abasitari. Ese ubu simbona se ubundi? Aha turebe. Rege nanjye namuba. Niko ibyo ngibyo se niko bimeze, ariko nta kibazo. Okay, ndabona twiza. Aha, byaba ari ibya saa kera. Ibyo ni iby'abasitari ubundi. None se Epifani, wareka nyine nyine urareba nyine tukaganira nyine ukaza mu rugo, njyewe ndi umusore, ndi ingaragu. Okay, nimba uri umusore, Ya nta mugore, ubwo se ubwo nta kintu uri kuvuga kiri kumoka. Wabaye iki Pepe? Waguye muri rwo cyangwa bakunyigiye? Mana we, Yesu we. Ndetse ba Epifani wabaye iki? Ntabyo uzi. Baragusigiye aka kanya siko byagenze. Ntabwo nari muri n'igitipe gifite ifaranga, kirangije kirangije kirirukanka none. Abagusigiye igenda ntabwo ubizi weho sha, ubwo rero jya ubizi baba iki gihe n'ubu igicucu cyangwa tugende utazaba ikigoryi wantuza. Iriya mbwa ntabwo nari kwemera ko irya, reka reka. Muri sadoda, reka reka, rimoni kanitahira.